Wiriwe ndumungu akamanzi tuvuge kari ya saha yari yageze wa munsi wategojwe Isirayeli warugize umunsi w'irimbuka ryabo umunsi kuvana w'Uyahudi mwisi cyangwa se bulabi mwisi akemi kubushye mwisi urasazwa gwagati kuvanwa mu mwanzi sakabaka akabona rutenderi murasazwa bwo hagati akavuka umuriro intambara yagutse mu bihugu igatangira tuvuge ko ari isa kurangiza Benjamin Netanyahu nyuma kumutegurira umwanya w'urupfu bateguye abasikiri bo kuzamurasa nyuma yuko Mossad ivumbuye agomba kurasa aturikije Benjamin Netanyahu tuvuge ko none isa kurimbura isa yose igeze usha kutabyumva neza uti cyangwa suri mu biki ibyo urimo kuvuga ni biki bara rimwe kabiri gatatu kane gatanu ijana ijana makumyabiri ijana mirongo itatu ijana mirongo ine misire ijana na mirongo ine zose Herzebolla isutse kuri Tel Aviv ubu tuvugana Israel irimo gucumbeka ibyo bavuze ngo ntibaraswa ngo nibakurwaho ngo Adam zabo zarasa zikavana mu kirere umwanda wose werekejemo ubu noneho bunamishira imitwe yabo bubitse imitwe hasi babuze bacira nayo bamira bari kubona noneho igisubizo gikomeye cyane cya Herzebolla ni nyuma y'urupfu rw'abanye Herzebolla benshi bazize guturika kwa telefone zo ku rugamba izizwi nk'ibyombo byakozwe na Israel bikica abasirikare benshi muri Herzebolla maze kandi ambasaderi wa Iran bikamuvana mu ijisho hagomba kuboneka igikorwa cyo kwihorera kuri Israel hagomba kuboneka igikorwa kidasanzwe cyerekana ko Herzebolla bahagaze Herzebolla n'umutwe inyeshyamba muri Lebanon cyangwa se Lebanon n'umutwe uterwa inkunga na Iran kandi n'umutwe ubangamiwe cyane na Israel bamaze iminsi bashotora na byandanze hirya hino pikupiko kugeza ubwo bishe umuyobozi wa Herzebolla Fuad School na n'uyu munsi Herzebolla cyafite iyo nzigo none ikindi gitero gikomeye Israel yabagabyeho cyari gitero kiri mu buzi cyo guhimbura Tel Aviv ubu tuvugana Israel bwayiri gutigita kandi irimo gutontoma bati no kutugiye gutangiza intambara yeruye ku butaka bwa Lebanon Lebanon itingaho ni mwibeshye mwambuka umupaka muzana izo ngabo zanyu muri Liban maze tubereke yuko natwe tutazihangana cyane gutinjira ku butaka bwa Tel Aviv tuzazana abakomando bacu natwe tubyinjiremo ubwo mvuga Liban ute kwita Hezbollah bivuze ngo ni ingabo z'igihugu cya Liban ndetse neza bo rubwayi kandi ikomeje urugamba uribuka cyane ibyo Burusiya bwatangaje gukora kuri Liban bisobanuye intambara ya Moscow na Tel Aviv kandi Irani iterani n'abagomba guhita baza gusubiza boom intambara gatatu y'isi yose twavuga ko itangiye mbaye kazi ngo turebe akantu ku kandi mfungure page neza neza ikintu cyose cyabaye nkikubwire minota mike gusa umenye Prasida Sanzwi iteguriye Tel Aviv n'urugamba rubaye kwa Benjamin Netanyahu ikazi nushaka kunga pome uhamagare kuri 0785245557 mu Rwanda hari nge mwezi banguriye zira mu gihe gitoya zimari gihe kingana n'umwaka cyangwa umwaka n'igice ukabusaruye ndatumitse reka mfungure page maze nkubwire byose uko bimeze uyu munsi ku rugamba ndetse ibihugu byose isi yose ivuye muri Ukraine yerekeje muri sezo bwo hagati intambara yeru yaratangiye hagati y'Abarabu ndetse n'Abayahudi kwa gatanu Herzebolla ubwo ni ku munsi nanone utangira weekend tariki 20 z'ukwezi kwa 9 mwaka 2024 Herzebolla irashiba isasu bya roketi 140 majyaruguru ya Israel nyuma y'umunsi umwe umuyobozi wayo Hassan Nasrallah yiyemeje ko azohereza ibisasu binini kuri Israel akihorera nk'uko byatangajwe n'abasirikari ba Israel ndetse na Herzebolla ubwabo ko Nasrallah yatangaje yuko agiye kuzakora akazi gakomeye ko kwereka Israel karinjiji Israel yatangaje ko ibyo bitero byaje mu mpfunda itatu byibasiye ibirindiro ku mpaka w'amajyaruguru byakubiswe na Liban mu ijambo rye Herzebolla yari yatangaje ko ari nyirabajyazana w'icyo gitero ivuga ko yibasiye ahantu henshi harimo n'ibirindiro by'ingabo zirwanira mu kirere bya Israel ndetse ku nshuro ya mbere ikicaro gikuru cya Brigade y'intwaro ya Israel kibasiriwe kandi kiraturika uyu mutwe w'abarwanyi wavuze ko ibyo bitero bya roketi byarukwihorera ku buryo butaziguye kuri Israel yutse gutera ibisasuma imidugudu no mu ngo mu majyepfo ya Liban nubwo guhanahana umuriro hagati ya Herzebolla na Israel byabaye ibintu bya buri munsi kuva ku ya 8 kwakira nyuma y'amakimbirane hagati ya Israel na Hamasi ubukana bwa Beirut yo kwa gatanu bwarushijeho kwiyongera kwa kane Nasrallah yiyemeje gukomeza kugaba ibitero bya buri munsi kuri Israel nubwo iherutse kugabanya gahunda zituma na uryitsinda rye kuri iki cyumweru imiyoboro ya Herzebolla y'abapagasi n'ibiganiro byaganiriweho n'ibitero byibasirwe Israel bituma abantu bahangayikishwa n'uko ibyari bimaze hafi umwaka birimo gutegurwa ahubwo bivuga yuko nyuma yuko Israel igabye igitero cyitwa kare igitero cya electronique cyo gukoresha guturika kwa telefone
byakozwe neza bipanzwe na Israeli bagaturitsa bamwe masikari ba Herzebolla. Herzebolla yongiye kwerekana yuko ari igiseke kitavugirwa ndetse bagomba guhorera ku basikari babo bapfuye, ntagomba gupfa nk'intama maze ngo bashyire kuri brochette, ahubwo agomba kuzana igisubizo kwa bateye. Ibi byose bibaye mu gihe Herzebolla imaze iminsi itangaza yuko igomba kuzihorera ku bitero byinshi Israeli imaze iminsi igabakuru uyu mutwe muri Lebanon byanitanonye n'umuyobozi wa mukuru Fuad Shukr. Ndetse Israeli inafite ubwoba bw'uko Iran ishobora gukomeza guteza umurindi Herzebolla. Leta zumwe za Amerika nazo zimaze iminsi zivuga ko zizakomeza guhagarara bwuma muri kariya karere batituza kumwe gukingira ibitero Israeli. Tukubona kigeze mu kangara tete bitewe n'uko nyine yibasiriwe cyane ku rwego rukomeye, bati ibigo byacu bya gisirikare ntabwo bizaba muri buno burasirazuba bwo hagati. Nubwo intambara yatangira kuri Libani tuzakomeza kuba abakati, tuzakomeza gukora ibikorwa byo kurinda Israeli. Bari hehe igihe Libani yarasaga na Herzebolla yarasaga ku butaka bwa Israeli? Bwa burinzi bwabo bw'ikirere busa nk'ubwabaye amashashi, ntibwigeze bukora icyo gikorwa icyo ari cyo cyose cyo guhagarika ibyo bisasu bya roketi. Misasu za 40 byarashwe na Herzebolla, hafi ya byose byagize ku ntego zabyo. Kandi ubu tuvugana ibigo byinshi bya gisirikare bya Israeli biri mu muriro, nabo ngo bari mu mujinya wo gutekereza uburyo bagiye kwihorera kuri Libani. Kandi Libani iramutse ngitewe byaba icyago gikomeye. Libani maze kubona ibikorwa Herzebolla ikoze kuri Israeli ndetse n'uburyo icyo gitero cya Herzebolla cya gitero gikomeye, isitangaza yuko niba Israeli irenze umurongo utukura igatangiza ibitero byeruye kuri Libani bagiye kubaga bakifasha. Lebanone yanangirije ibihe by'imperuka kuri Israeli mu gihe babiteguye kugaba igitero ku gihugu cya Lebanon cyangwa se Libani, kandi ngo byazanira ibyago bikomeye n'imperuka ya Israeli ayowe na Benjamin Netanyahu. Herzebolla yatanze iterabwoba rikomeye ndetse kuri ubu amaze gupfa ni benshi. ADF yavuze ko ibisasu bya roketi byaguye mu gihugu. Ministri w'intebe wa Israeli Benjamin Netanyahu yihatiye ko agiye gutangiza intambara kuri Herzebolla ku buryo bweruye. Imyigaragambyije nyuma yuko Mossad yinjije peje hamwe n'ibisasu byarashe ku basirikari ba Herzebolla. Ngo Benjamin Netanyahu ntabwo ari kubitekereza neza, niyo mpamvu ari kuvuga ngo ajye gutangiza intambara yo kuri Herzebolla. Ikinyamakuru Wall Street Journal cyatangaje ko Minisitiri w'Ingabo muri Amerika Lloyd Austin yabwiye abayobozi bakuru ba Pentagon ko afite ubwoba ko Israeli ishobora gutera vuba muri Libani. Abayobozi ba Israeli batangaje ko batangiye icyiciro gishya muri iki gihe cy'intambara. Mu minsi yashize kandi umutwe w'ingabo zacitse wimuriwe mu majyaruguru. Rami Mortada, ambasaderi wa Libani mu Bwongereza, yatangarije ikinyamakuru The Times ko igitero cya Israeli cyaba icyago cy'imperuka. Ati ni ibintu by'imperuka baba bakoze. Yagize ati, duhura n'ingaruka zose z'amakimbirane yo mu karere yose, kandi nibyo twagerageje kwirinda. Reka twizere ko tutazagera kuri icyo cyerekezo cy'intambara, kuko ibi ni ibihe by'imperuka kuri buri wese. Rwose ni umunsi w'imperuka kuri Libani, ariko Libani ntizigera ibabara yonyine muri iyi ntambara. Mortada yihanangirije ko Herzebolla yari ingabo zikomeye zo kurwana, kandi avuga ko Israeli igomba kurambirwa n'indi ntambara idashoboka nk'iyabaye muri 2006. Netanyahu yiteguye kandi kwirukana Minisitiri w'Ingabo we wasabye ko habaho guhagarika imirwano no gusubiza ingwate. Uyu Minisitiri w'Ingabo wo muri iki gihugu cya Israeli wabonaga ibintu aho bigeze ari bibi cyane, bakwiriye kwemera ibyo Herzebolla ivuga ngo agiye gukurwa mu ngabo rero. Ikinyamakuru The Times kivuga ko Minisitiri w'Intebe yihatiye intambara yagutse n'umutwe w'iterabwoba mu majyaruguru ya Israeli. Herzebolla arashaka kwerekana imbaraga z'igihugu nyuma y'umwaka igitero cy'iterabwoba gitangiye. Kurwanya Herzebolla bivuga ko biza ibyago bikomeye, dore yuko ngo bagomba kwihorera kuri ibitero bya roketi 140 byibasiriye Israeli, bakaba batera n'abigera ku 1000. Abayobozi b'ingabo z'igihugu cya Israeli bavuze ko igitero kinini cyari gutesha agaciro ubushobozi bwa Herzebolla n'ibikorwa remezo iyo baza kugikora mbere y'uko Herzebolla ikora ibikorwa. Amashusho y'umukara n'umweru yashyizwe ku mbuga nkoranyambaga yerekanaga igihugu gituritswa ku rwego rukomeye. Umuvugizi yagize ati, mu myaka ibarirwa muri za 40 Herzebolla yakoresheje intwaro mu ngo z'abasivili, icukura imiringoti munsi yazo kandi ikoresha abasivili nk'ingabo. ADF irimo gukora kugira ngo umutekano uge mu majyaruguru ya Israeli mu rwego rwo gutuma abaturage basubira mu ngo zabo kandi bagire ku ntego z'intambara. Reuters yavuze ko indege y'intambara yo muri Israeli yarayibasiye Libani mu ijoro ryakeye. Umuyobozi wa Alm Herzebolla Hassan Nasrallah yamaganye sabotage ya Pager ndetse n'ibyo bitero by'indege. Abayobozi ba Israeli bo bavuze ko Herzebolla izishyura igiciro cy'inyongera ku byabaye,
kandi gitanga umuburo ku baturage kugira ngo bave ku mupaka kandi bagende kure cyane. Igice cya 98 cy'ingabo z'igihugu cya Israeli cyongeye koherezwa mu majyaruguru kuva I Gaza kandi kiza gitegura neza gahunda z'intambara muri weekend mu rwego rwo kwitegura gutera. Abayobozi ba Leta Zunze z'Amerika bakurikirana impagarara zikabije bavuze ko bafite ubwoba kandi ko bangayikishijwe no kwiyongera. Mu gihe umunyamabanga w'ububanyi n'amahanga w'Ubwongereza David Ramey yasabye ko imirwano yahita ihagarara byihuse. Abashinzwe umutekano batatu bo muri Libani babwiye Reuters ko inyigaragambyo izaba iyo ari yo yose izatera kaga gakomeye. Hagati ya Herzebolla ishyikiwe na Irani yavuze ko yagabye ibitero byibura 17 ku bibanza bya gisirikare byo mu majyaruguru ya Israeli. Israeli yahise ikora ibishoboka byose ngo igire ibyirokora. Ku nshuro ya mbere avugiye ku munsi ku karubanda nyuma y'igitero gikomeye cyabaye ku ngabo ze Hassan Nasrallah yavuze ko bagomba gutanga igisubizo. Nasrallah yavuze ko Israeli izahura n'ibihano bikaze ndetse n'ibihano bikomeye aho iteganya naho itabikora, maze kandi avuga ko ibitero by'ubwishanyi bukomeye bwa Israeli bigomba kubagaruka. Umuyobozi w'ingabo zirinda impinduramatwara muri Iran Hossein Salami wayijeje mugenzi we Nasrallah ko Israeli izahura n'igisubizo kibabaje giturutse ku murongo w'abarwanya Israeli. Abasesenguzi batangarije ikinyamakuru Izuba Rirashe kandi bemeza ko Israeli ishobora gutera ku buryo bukomeye kuri Lebanon kandi ibyo byatuma na Iran yinjira mu ntambara. Netanyahu yiyemeje gusubiza Abisirayeli bimuwe mu ngo zabo bagasubizwa mu ngo zabo kandi ku rwego rwo kugaragaza ko Isirayeli ikomeye bagahita batangiza igitero cyo kuvuhanagura Herzebolla nk'uko babikoze kuri Hamas. Ngira ariko bishobora kutazabahira. Wahoze ari umukozi wa Mossad Avraham yavuze ko igitero cyo kwimuka kwa Shesi ari Isirayeli yagikoze ati ntukatuvangavange. Ati igitero ejo cyari gikomeye kandi kigari cyagutse, batangiye intambara ntarengwa bazahita batsindwa ba Herzebolla. Mu majyaruguru tugomba gutangiza intambara naringwa kandi duhitamo ko Herzebolla yakora ikosa rya mbere maze igahita irimbuka. Igisubizo cyaba cyangiritse cyane muri Libani cyasubiza inyuma imyaka ijana ya Libani. Intumwa ya Iran ndetse na Herzebolla yategetse abanya Herzebolla kwirinda cyane ko bashobora guhita bahura n'ibizago bikomeye kandi ngo Libani iterambere ririho izahita rigisubira ku myaka ijana mu giseri yabitangiye igitero cyagutse kuri yo. Umwe mu bashinzwe umutekano wo muri Libani yavuze ko iri tsinda ryategetse ingabo zijya ku 5,000 ndetse n'ibikoresho bya gisirikare byakozwe na Gordi kugira ngo byitegure. Umuyobozi mukuru wa Basi Consulting Christian Barsuri Aritkong uyemeje ibitangazamakuru ko ibitero biherutse bya Pedro bitigeze bigirwa muri n'ikigo cyo muri Taiwan. Bitewe n'ibyo bitero byabaye nibyo bigutuma Herzebolla ngiza kwihorera. Bitero byakoreshejwemo ibyombo byo kugamba bakaturitsa bamwe mu basekere bari bitwaye ngo byo byakozwe na n'uruganda rwo muri Taiwan rwabyohereje muri Israeli maze bagashyiraho uburyo bwo kugaba ibitero cyangwa se ibisasu bya plastique maze bakabyohereza muri Lebanon bararangije kubicumikaho uburyo bwo guturitsa. Ibi byo rero nibyo ari kuzira nganda mwe mutekeze misire cyangwa se roketi 140 icyarimwe ku gihugu majyaruguru ya Tel Aviv cyangwa se majyaruguru ya Israeli kandi bivuze yuko ngo Herzebolla titeguye guhagarika ibyo bitero mu gihe Israeli yabikomeje igikorwa nacyo cyo gusubiza ubwo kaga kaba kagiye gukomeza kuba kenshi kuri iki gihugu cy'Israeli no mu karere muri rusange. Ya ntambara yagutse y'umurasaza bw'agati yabigiye gutangira. Lebanoni na ingiri ya miyamajanja, Herzebolla ni ya miyandi, Irani ya miyamajanja, Israeli ya miyamajanja. Kandi ni mugihe na Misiri ivuga kitazabyihanganira ndavuga kimwe mu bihugu byo muri Afrika. Ni mugihe kandi birengaho ngaho igihugu nka Qatari, Leta Zunze z'Abarabu ndetse na Arabia Saudite nabo biteguye. Ubwo kandi sinibagiye kandi igihugu cyitwa Jordania cyakomeje kuvuga yuko kitazakomeza kurengwaho n'ibisasu bigenda binyura mu kirere cyabo bahagaze bwuma. Ntabwo tuzi uruhande ruzatsinda iyi ntambara ariko uko biri kose ngo intambara izatutumba kandi igerweho. Ngenda komeza gukurikirana akantu ku kandi ukomeza ubane nanjye, urakomeza kugenda ubimenya ibiba. Salam shalom.